Mubuzima bw'umuntu abamo byinshi by'amayobera. Mubuzima bw'umuntu abamo byinshi by'amayobera. Ibyakuyoberaga ntibikiri byinshi. Kurikira ikiganiro Doctor's Room urasobanukirwa byinshi birebana n'ubuzima. Mu buzima bw'umuntu habamo byinshi by'amayobera. Reka nongere guhe ikaze ukunda ikiganiro Doctor's Room, aho uherereye mu bice bitandukanye by'igihugu, wowe uri mu majyepfo, wowe uri mu majyaruguru, wowe uri burengerazuba, wowe uri iburasirazuba, ndetse nawe uri hano mu mujyi wa Kigali. Reka nguhe ikaze mu kiganiro cyacu cyo kuri uyu munsi. Hari uburwayi butandukanye twagiye tuganiraho. Uyu munsi ndashaka ko tuganira ku burwayi bwitwa igicuri. Ubushakashatsi bwa 2005 bwakozwe n'ikigo cy'igihugu cy'ubuzima kufatanye n'abandi bafatanyabikorwa batandukanye bwagaragaje ko Abanyarwanda abasaga 400,000, ni ukuvuga bajyari 5% bari bafite uburwayi bw'igicuri. Kuva icyo gihe nta bundi bushakashatsi burakorwa, ariko bishobora no kuba byariyongereye, kubera ko nanone imibare igaragazwa na RBC nuko mu bantu 100 bagiye kwivuza uburwayi bwo mu mutwe, 58 muri bo baba barwaye igicuri. Ni uburwayi rero tugomba kuvugaho birumvikana, ariko cyane cyane tunabusobanura kugira ngo abantu babusobanukirwe, kuko usanga ubu burwayi hari abantu bajya akato abantu barwaye igicuri. Umuryango Handicap International wari umaze rero icyumweru ukora ubukangurambaga mu bice bitandukanye by'igihugu mu ntara zose, kugira ngo bakangurire abantu gusobanukirwa ibirebana n'igicuri, bakureho ako kato birumvikana. Kuri uyu wa gatanu ubwo bukangurambaga bwasorejwe mu mujyi wa Kigali, abantu batandukanye bari bahari: abayobozi b'abajyanama b'ubuzima, aba perezida b'amakoperative y'abarwayi b'igicuri, abayobozi b'ibigo nderabuzima byo mu turere dutatu tugize umujyi wa Kigali, abakozi bakurikirana indwara zo mu mutwe mu bitaro bitandukanye byo muri Kigali, ndetse n'abandi batandukanye n'abayobozi muri RBC bari bahari, kugira ngo barebere hamwe uburyo ubu burwayi koko bwamenyekana, uburyo abarwaye igicuri bajya bitabwaho. Ku nsanganyamatsiko igira iti: igicuri tukivuge abantu bave mu rujijo. Niyo mpamvu rero nanjye navuze nti bakunze ibikigano Doctor's Room, reka nanjye mbafashe kwa kugira ngo igicuri tukivuge maze muve mu rujijo. By'umwihariko turi kumwe na muganga Mutayomba Aimable, akaba ari umuganga w'indwara zo mu mutwe mu bitaro bya Muhima. Turaganira byinshi ku birebana n'uburwayi bw'igicuri. Muri iki kiganiro kandi turi kumwe n'umwe mu barwaye igicuri, ariko kandi turi kumwe n'umwe mu bakize igicuri. Mu kigano cyacu cyo kuri uyu munsi kandi turi kumwe n'umuyobozi mu kigo cy'igihugu cy'ubuzima RBC, akaba akuriye ishami ry'ubuzima bwo mu mutwe. Turaganira rero byinshi bitandukanye kuri ubu burwayi. Nizere ko turi burangize ikiganiro wasobanukiwe byinshi biruseho. Njye ndi Nosaha Bumugisha, reka ngo ikaze mu kigano cyacu cyo kuri uyu munsi. Nyuma y'aka karuhuko turagaruka n'ubundi twakira umuyobozi muri Handicap International, akaba afite mu nshingano ze n'ubundi iyi ndwara y'igicuri, atubwire kubera icyo batekereje kuri ubu bukangurambaga kugeza ubu uburwayi bw'igicuri bitaho, twavuga ko buhagaze bute. Reka nguhe ikaze. Nitwa Odeta Mukandanga, nkaba ari njye uyobora umushinga wita ku buzima bw'umubyeyi n'umwana no kurwanya indwara y'igicuri muri Federation Handicap International. Uwo mushinga icyo ugamije mbere na mbere wita ku barwayi b'indwara y'igicuri, ni ukuvuga ngo dukorana n'abaganga tugahugura abaforomo, abaganga, kugira ngo barusheho gukarishya ubwenge, kugira ngo bite cyane cyane ku barwayi b'indwara y'igicuri. Ikindi dukora n'amafarumasi ya district, kugira ngo tugatanga inkunga kugira ngo haboneke ubushobozi bwo kugura imiti ihagije y'abarwayi b'indwara y'igicuri. Ikindi dukora na Minisiteri y'Ubuzima muri Division ya Santé Mentale, kugira ngo turusheho gushyira hamwe tuganire uburyo twarushaho kunoza politike zo kwita kuri abo barwayi b'indwara y'igicuri, ndetse tukanakorana na Division yita ku babyeyi n'abana bita Santé Mère Enfant, kugira ngo turebere hamwe ibikorwa bikwiriye kugira ngo twite ku mugore n'umwana mu rwego nyine rwo kurinda indwara y'igicuri. Kuko byagaragaye ko abantu barwara indwara y'igicuri
benshi babikura mu muri kondisiyo bavutsemo mu gihe cyo kuvuka igihe umwana igihe avuka umubyeyi agatinda kubise umwana aranani umwana aranenerwa kubera ko oxygen cyangwa se umwuka utaba uhagije mu bwonko ugasanga rero uturima ngingo tw'ubwonko turangiritse bigatuma umwana nyuma yo kuvuka mu mikurire ye azarwara ya ndwara y'igicuri ngure dukorana na ministeri y'ubuzima kugira ngo turusheho gufatanya tunoze tekinike cyangwa se uburyo bwo kubyaza ababyeyi uburyo bwo kubita bigiye batwite gihe babyara ndetse no gufata neza umwana mu minsi ye ya mbere yo kuvuka uyu munsi rero icyo uvuze uyu munsi twawuhariye aha kuri Nobleza twakoze icyo twita nka conference yo kugira ngo tuganire kuri nkuko mwarimo bimbaje kuri ko indwara y'igicuri cyane cyane ihagaze ariko twabirebeye hano mu mujyi wa Kigali kuko twagiye tubikorera mu ntara zitandukanye uyu munsi rero tukaba twabikoreye mu ntara ya Kigali ndetse no muri Karongi naho byabaye ariko by'umwihariko ahari gusoza icyumweru cyahariwe ubukangurambaga ku ndwara y'igicuri cyatangiye ku wa mbere bigenda bikorwa mu ntara zitandukanye aha rero tukaba twashoje icyo cyumweru dufite insanganyamatsiko igira iti indwara y'igicuri tuyivuge abantu bave mu rujijo abantu akenshi bayirwaye ntago ari indwara imenyerewe usanga abantu bayitiranya n'amarozi n'amashitani ubwo rero iki cyumweru cyangwa se uyu munsi by'umwihariko ubwo bukangurambaga no kugira ngo abanyarwanda bose kuva ku rwego rw'igihugu buri munyarwanda wese amenye indwara y'igicuri n'iki amenye ibimenyetso noneho igihe ayirwaje cyangwa se ari hafi y'uyirwaye amenye ko ari indwara y'igicuri abafatanye amufashe kuba yagera kwa muganga cyangwa se n'umurwayi ubwe yijyane kwa muganga ndetse abantu banamenye nuko bakwitwara ku murwayi w'igicuri wabyumvise rero impamvu umuryango Handicap International wahisemo gukora ubu bukangurambaga wanabyumvise nyine uburyo indwara y'igicuri ihagaze bigendanye nabo bagenda bakorana n'ubundi batandukanye wanabyumvise ko insanganyamatsiko yageraga iti igicuri tukivuge abantu bave mu rujijo ari nayo mpamvu nanjye nateguye ikiganiro kuri uyu munsi kugira ngo koko tuvuge ku gicuri abantu bave mu rujijo abakunzi b'iki kiganiro nabo mbakure mu rujijo mu kiganiro cyacu rero reka twakire muganga Mutayomba Aimable akaba ari umuganga mu bitaro bya Muhima akora muri serivisi z'ubuzima bwo mu mutwe ari naho n'ubundi igicuri kibarizwa reka tumikaze atubwire se ubundi igicuri ni iki ariko se ni ibihe bimenyetso bishobora kukwereka ko waba ufite igicuri indwara y'igicuri ni indwara ifata igice cy'ubwonko kuko ubwonko ufite uburyo buhererekanya amakuru uburyo buhererekanya amakuru nibwo indwara y'igicuri igenda igafata iyo bwafashwe niho haturuka uburwayi bw'igicuri ibimenyetso birahari bigaragaza igicuri hari ibimenyetso by'ubwoko wenda nka butatu hari igicuri gifata abantu akaba yarashya amaguru ibyo bita kugagara umubiri wose akagagara akarashya amaguru akarashya amaboko agaturufuzi akaba yakwiruma n'indimi ibyo ni bimwe mu bimenyetso ariko hari ubundi bwoko bw'igicuri bufata igice kimwe cy'umubiri umuntu akaba yafata nk'akaboko dufata urugero nk'akaboko akaboko kamwe kagatitira icyo ni igicuri gifata igice kimwe cyangwa kumva urutoki rumwe rukugira gute rugukora muvoma ibyo ni bimenyetso hari ikindi gicuri rero gifata umuntu ku buryo kimusinziriza ukaba uri kuvugana n'umuntu gutya akagenda akamera nk'usinziriye ukaba wavugana nawe ukagira ngo muri kumwe ariko adahari nyuma y'iminota y'amasegonda 15 akongera akagaruka ibyo ni bimwe mu bimenyetso bigaragaza indwara y'igicuri urabyumvise rero uburwayi bw'igicuri icyo ari cyo ariko kandi wanumvise bimwe mu bimenyetso bishobora kukwereka ko urwaye igicuri ariko nanone wakwibaza uti ese ni ibiki bishobora kuba byaba intandaro yo kurwara igicuri reka nanone twakire muganga wacu abitubwire ubwo burwayi bw'igicuri rero bufite impamvu zitandukanye zishobora kubutera hari wenda nk'eshatu z'ingenzi hari uburwayi bw'igicuri ushobora guturuka kuba ubwonko bwarakomeretse twafata urugero nk'abana bavuka bananiwe iyo bavutse bananiwe bafite umwuka muke utagera ku bwonko iyo umwuka utageze ku bwonko bakavuka bashobora kugira ingaruka z'igicuri kuko
twadutsi two ku bwonko tuba twarangize gute twarangiritse ikindi wenda twatanga urugero nk'umuntu mukuru ashobora kuba yakora accident y'imodoka cyangwa se moto akaba yakubita umutwe hasi twadutsi tukazangirika nyuma akazagira uburwayi bw'igicuri hari uburwayi bw'igicuri rero umuntu ashobora kugira bitewe nuko mu muryango wabo harimo abantu bafite uburwayi bw'igicuri muri make nizo mpamvu zimwe zishobora gutera uburwayi bw'igicuri wenda icyo navuga nuko indwara y'igicuri ntabwo ari indwara yandura ntabwo yandura nk'indwara musanzwe muzi bavuga umuntu ashobora kwanduza indi sida umuntu ashobora kwanduza indi korera ariko indwara y'igicuri ntabwo yandura uravuze uti rero umuntu ya ni biki yakora kugira ngo yirinde kuba yarwara urwaye by'icuri twavuze nk'urugero rw'ababyeyi babyara abana bananiwe umubyeyi yisuzumishije hakiri kare akajya kwa muganga hakiri kare bakamufasha hakiri kare bishobora kurinda umwana kugira gute kuvura kuvuka ananiwe niba atavutse ananiwe urumva ni bumwe mu buryo ushobora kutira gute kugira gute kurwanya indwara y'igicuri ikindi nuko mu buryo bwo kukirwanya tugomba gutanga amakuru tukabwira abantu uko uburwayi buhari ari urwayi nk'ubundi abantu bagomba kwitabira iki kwa muganga kuko iyo ufata imiti bituma ubasha kuba wamera neza ukaba wakora indi mishinga ikindi rero nk'urwayi buturuka bw'igicuri buturuka wenda nko kuba wakora nk'aksida dufite nk'abantu bagenda nka za moto twagira inama y'uko wenda niba uri kuri moto ushobora kuba wambaye nka kasike hato na hato utakora aksida ukaba wakubita umutwe hasi bikazakuviramo indwara y'igicuri hari wenda tuvuge nk'abagenda nk'amamodoka hari za centre de securite abantu bakita ku buryo bwo kwambara iyo centre de securite kugira ngo barinde kuba bakwangirika ku bwonko mwabyumvise rero bimwe mu bintu bishobora gutuma warwara igicuri ariko kandi wanabyumvise ibyo ushobora kwirinda ukaba nanone watandukana n'ubwo burwayi abantu rero baribaza bati ese uburwayi bw'igicuri buravurwa bugakira ya indwara y'igicuri iravurwa rwose iravurwa kandi ishobora gukira umwe mu bushakashatsi bugaragaza ko nk'umwana wafashwe n'indwara y'igicuri agatangira imiti hakiri kare afite amahirwe kugira ngo abe yakira ku kigereranyo cya 70%. Ikindi dusaba abantu bafata imiti turabagira inama ko imiti batakwiye kwihagarika bakayifata bagakomeza bakitabira kwivuza abaganga bonyine niwe bafite uburenganzira bwo guhagarika ya miti bamaze kubona uko uburwayi bwawe bugenda ukura buku iyo ufata imiti neza rwose hari amahirwe yuko ushobora gukira inama tubagira rero inama twabagira ni uko bagomba kumenya ko mu Rwanda serivisi zita ku rwego rw'igicuri zirahari kuva ku rwego rw'igihugu kugera ku rwego rw'ibigo nderabuzima kandi imiti yo kubafasha irahari hari n'abaganga bo kubafasha barahari inama tubagira rero ni iki ntibareke kujya kwivuza igicuri nk'aho ari amarozi cyangwa se ari amadayimoni ahubwo ni indwara ibaho kandi ikavurwa igakira ntibitabire ubuvuzi hakiri kare kuko burahari kandi buzabafasha uracyari mu kiganiro Dr. Zirumu cyacu cyo kuri uyu munsi ushobora kuba warabyumvise cyangwa nawe ariko watekerezaga ukumva abantu baribaza bati ngo urumva ngo iyo umuntu ngo arwaye igicuri ngo kuba kundi yitura hasi ngo hari ukuntu nyine ngo asura ngo uwo musuzi rero ngo uwuhumetse ngo wakwandura abandi bakavuga bati unamukozeho buriya ushobora kwandura ibyo ni ibintu nagiye numva abantu bibaza natwe tukiri abana kera twarabyibazaga niyo mpamvu rero nanone nabashije muganga kugira ngo twumve icyo abivugaho nibyo rwose icyo kibazo ni cyiza cyane kuko izo mpungenge koko zirahari mu baturage ariko nk'uko nabivuze haruguru dutitangira navuze kuko indwara y'igicuri itandura ntiyandura kandi ibyo abaturage bavuga ngo umuntu wafashwe n'igicuri ariko urashya amaguru agahumeka nk'uko muvuze mu kinyarwanda yuko yasuze uramusuzi ntabwo wanduza ruba rufuzi ntirwanduza indwara y'igicuri ntiyanduza habe na gato nubona umurwayi wafashwe n'igicuri nagira abantu kumwegera bakavanaho ibintu byose bimukomeretsa niba ari intebe akayigiza ku ruhande niba ari icyuma akakivanaho
ibintu byose bimukomeretsa bakabimuvanaho bakamushyira mu buryo bwiza butuma ahumeka bagategereza uko ya crise yari afite igabanuka. Mwabyumvise rero byinshi ku ndwara y'igicuri nk'uko muganga Mutayomba Aimable amaze kubidusobanurira mu kiganiro cyacu cyo kuri uyu munsi, kandi turi kumwe n'umwe mu barwaye igicuri. Ese we yamenye ate ko arwaye igicuri, ariko se kugeza ubu ngubu abayeho ate muri ubwo buzima bw'igicuri? Ese afata imiti gute, bimufasha iki? Reka nawe tumuhe ikaze. Kugira ngo menye ko ndwaye igicuri mu mwaka wo muri 2004 nari nagiye ku ishuri kwiga kuri primaire, numva ndakonje meze nk'uwanyagiwe, numvishe meze nk'uwanyagiwe, nigira inama yo kuvuga ngo reka ntahe. Naratashye koko njya mu rugo ndicara ndigunga, haciyemo nk'amasaha 2-3 ubwo hari nimugoroba, haciyemo iminota nka 40. Mukecuru wanjye n'abandi bantu dusengana baraza, mbona bari mu rugo ari benshi, ubwo nari ngaruye ubwenge ngiye kumva numva mukecuru arambwiye n'abandi bantu ngo wihaguruka, gumya wicare, kuko nuhaguruka nta mbaraga ufite kuko wagize ikibazo. Ubwo naragumye kuko ndicara kuva muri 2004 ndaceceka, biba 2005 nkajya ngira ikibazo nyine, n'ubundi nkumva ndakonje, namara gukonja nkikubita hasi. Namara kwikubita hasi nyuma y'iminota 30 nkumva ndongeye ngaruye ubuzima, nkongera nkasubira muri kominoti. Nsanga ntaguma ku ishuri kuko nari kujya nitura mu bandi banyeshuri bakanseka, ishuri ndireka gutyo, ahubwo ngana ibyo bita amasosiyasiyo cyangwa se amashyirahamwe y'abantu. Ubwo turacyari muri 2006 njya mu mashyirahamwe y'abantu bafite ubumuga nyine bwo mu mutwe. 2007 rero nibwo natangiye kwivuza kwa muganga wa kizungu w'indwara y'igicuri. 2007 nagiye kwa muganga wa Kinyarwanda tumwita ku bapfumu aho bita Inigiryi Imasoro, ndaraguza umupfumu kundagurira biramunanira, indwara y'igicuri iramunanira, ndaza ntangirira 2007 mu kigo bitaga Inkuru Nziza. Inkuru Nziza itangira imvura imibinini bitaga Tegretoro. Nanywaga ibinini bitaga Tegretoro 2007 bivura ngo indwara y'igicuri. Kuva 2007 biraza bikubita 2009 bikubita 2010, Inkuru Nziza biba ngombwa kwitagikorana nuko twajyagayo ari umugisha ikorera, ahubwo biba ngombwa ko tuzajya twishyurira kashi tubivamo, dutangira kujya kwivuriza hehe aho bita muri CHK mu mujyi. Mu mujyi tujyayo ku buryo 2014 asosiyasiyo yacu yagiye no mu minsi mikuru y'abafite ikibazo cyo mu mutwe, tujyayo nta kibazo. Kuva icyo gihe kugeza ubu ngubu indwara y'igicuri nk'uko wenda ndeba cyangwa ababibona, ubu maze iminsi nabwo 3 nyirwaye nikubise hasi. Ariko mu kwikubita hasi kwanjye, iyo ndangije mbyutse nyuma y'iminota nka 30 ngarura ubwenge, nkaba najya hehe muri gare gutega imodoka, nkaba najya ku idini gusenga nk'uko bisanzwe abandi bantu, nkaba nakora ibindi bintu bijyanye n'abandi bantu bazima. Indwara y'igicuri rero nyimaranye imyaka 12 mbana nayo, nyivuza kwa muganga wa kizungu, nyivuza kwa muganga wa Kinyarwanda, nkakora ibintu bishoboka, ariko indwara y'igicuri njyewe ntabwo irakira, ndacyayivuza. Murakoze. Uko gutinda kwivuza ntabwo kwa muganga baba barakubwiye ko hari ingaruka byagize mu gutuma iyo ndwara ikara? Yego, murakoze. Abaganga twaganiriye bo muri hopitale yacu ya Kibagabaga cyangwa se CHK n'abandi, ntabwo bambwiye ngo gutinda kwanjye nibyo byatumye indwara yanjye ikara, ahubwo barambwiye ngo kunywa imiti nkagera aho ngaho nkayihagarika, ibyo ngo bituma indwara yanjye ikara. Aho ngaho abaganga baba bashatse kumbwira iki? Hari igihe mara amezi 4 ndi muzima, nta krize ngira nkikubita hasi, noneho njye nkumva nibibyemo imbuto y'icyizere, nkanywa imiti ariko nkaba nanywa n'akabyeri nk'abandi bagabo aho mbasanze ku kabari n'akamitsingi, noneho nakanywaho ukwezi kumwe abiri, mu kwezi kwa gatatu nibwo nikubita hasi, ibibazo bikavuka. Serivisi z'ubuzima ubwo mu mutwe cyangwa ku ndwara y'igicuri biroroshye, ni byiza, nta muntu n'umwe utabishima kuko babanje kubishyira mu mahopitale.
buracya basanga mu mahopitali atari byiza ko bihaguma babizana mu bigondera buzima. Iyo tugeze mu bigondera buzima rero impamvu twe turimo kubishima twe twamenyereye gukorana nabyo nuko kwa muganga mu kigondera buzima hari umuganga udukurikirana. Iyo ugezeyo ntago tujya kuri reception nk'abandi, uragenda ukamuhereza code yawe cyangwa agakarine kawe agahita ari bifishi yawe akamenya ubwoko bw'imiti ufata akajya kuyiguha. Kandi izindi nyungu nuko akubaza ngo erega igicuri siyo ndwara yonyine urwaye, uti ushobora no kurwaye malaria na grippe, ibyo rwose aguhura uhushya ukabyivuza muri consultation nk'ibindi bisanzwe, ariko ikijyanye n'indwara y'igicuri muri serivisi z'ubuvuzi ni sawa. Wabyumsero muganga ko yatubwiye ati igicuri kiravurwa kigakira, ayo ni amakuru yaduhaye, ariko kugira ngo tuyahamye neza koko tuyashimangire reka twakire umuntu warwaye igicuri akagikira, atubwire byagenze bite kugira ngo akire, kugira ngo kuko na wa wundi urwaye igicuri yumve koko uko yakwitaho uko yabaho kugira ngo yizere ko nawe azakira igicuri. Amazina yange nditwa Chantal Kanyabutembo, nakoze iyo nje yitwa Global Epileptic Connection Rwanda kugira ngo mfashe abagwayi b'igicuri kugira uburenganzira mu gihugu, no kuvuga kugira ngo bagire imirire myiza, babone mitwere zabo, babe mu budehe bwiza kandi babashe kwishobora, babe nabo abantu basora bakurikiza icyo kitwa integrity, political integrity, no kuvuga tugomba gusora kugira ngo tugire umumaro mu Rwanda. Naragwaye igicuri mfite imyaka 11, narugwariye ndi mu mashuri ya secondaire, ndaza gukira mu rugendo rwanjye mfite imyaka 26. Icyo ngiye gushikanyiriza abanyarwanda, indwara y'igicuri iravugwa kandi irakira, ifatigiye kugira ngo ikire, ariko wowe uri umugwayi ugomba kwemera ko uragwaye. Icyo muganga aguhaye ng'umuti ko kunywa ugomba kwikurikiza neza, utayica agati. Niyo mpamvu bariya baca imiti agati bahita bagira icyo kitwa ubwayi bw'igicuri fatali, buza bukomeye cyane, bikiyongera cyane, ukabona umuntu arafuye. Ikindi ngiye kuvuga wabajije ni ku gute naje gukira. Umuntu arakira bitegwa n'igicuri afite. Niyo mpamvu tukora uyu munsi mukuru na Minisante na RBC na Geko ifite amashami kugira ngo yerekane abandi ko igicuri kirakira. Abana bagwaye igicuri ku ishuri bisaba ko abarimu babitaho, nago bameze nk'abandi bana, bagomba kubwira abandi ku ruhande bakabacecekesha bakubaha bagenzi babo. Igicuri gifata iminota 2 umwana akaba asubije ubwenge mu gihe, ariko umuyobozi we cyangwa umuntu umukurikira ku ishuri nukwiye kumubwira ngo atahe, ukwiye kumushyira ku ruhande ubwenge bwe bugasubira ku bwongo agakomeza akiga. Kubera natwe twarangije kaminuza kandi twize twagwaye igicuri kandi ubu ngubu turishoboye. Icyo kintu ni umumaro dushaka gushikana abanyarwanda ko umwana urwaye igicuri nawe yakora yaba umuntu yaba n'umuyobozi hano akabafasha. Uyu muryango wa Global Epilepsy Connection ufite ubuzima gatozi mu Rwanda. Ubu ngubu dufite amashyirahamwe 12 mu Rubavu kandi turi finance n'ibigo bya RBC. Ministre w'ubuzima turamushimiye cyane, yaradufashije cyane n'abakozi be ba RBC na Handicap International. Ubu ngubu tufashije imiryango 350 kandi bose bari mu buhinzi ubworozi kandi bafite n'ibikoresho byo gusya ibigori byabo no kugurisha ibyo basaruye. Uko nabikubwiye tugitangira iki kiganiro kandi turi kumwe na Dr. Yvonne, akaba akuriye ishami ry'ubuzima bwo mu mutwe mu kigo cy'igihugu cy'ubuzima RBC. Nawe reka tumuhe ikaze atubwire se uburwayi bw'igicuri buhagaze bute, ese n'ibihe bikorwa bihari byo kwita ku burwayi bw'igicuri mu mavuriro agiye atandukanye, ariko se n'izihe nama atanga. Reka nawe tumuhe ikaze mu kiganiro cyacu Doctors Room cyo kuri uyu munsi. Urwego rw'igihugu
kibazo uko gihagaze hari ubushakashatsi twakoze ko hashize imyaka aho twabonye 5% bafite icyo kibazo ingamba ni nyinshi no kwegereza ubuvuzi bwiza umunyarwanda wese aho atuye ingwa y'igicuri ijyana imyumvire myinshi idafasha kugira ngo umuntu agane serivisi z'ubuvuzi niyo ziba zihari ingamba ijyanye no gusubiza icyo kibazo no gusobanura igicuri n'iki gifata gite kugira ngo uko dushyiraho serivisi uko tuzana imiti mu gihugu ni nako abantu bafite icyo kibazo bakigana imyumvire idahwitse ni nko gutekereza ko igicuri cyandura nko gutekereza ko igicuri kizanywa n'amaruzi kwa amashitani noneho abantu bagatekereza cyangwa imyumvire ikaza izana no gutekereza ko kuvuga ko umuntu yivuriza mu bavuzi bagihanga abapfumu cyangwa pasteuri cyangwa amasengesho ibyo si byo iyo twigisha ko indwara y'igicuri ivurirwa kwa muganga gusa honyine ibintu twashyizemo ingufu ni ukwigisha abajyanama b'ubuzima aho twahuguye abarenga 55,000 ku buryo bamenya ibimenyetso bakamenya kugira inama abarwayi n'imiryango bakaba bagana serivisi z'ubuvuzi icyanyuma navuga nuko ukuntu twakwirinda indwara y'igicuri nk'umugore utwite iyo yagize ibibazo abyara ashobora kubyara umwana ufite indwara y'igicuri icyo gihe inama tugira umubyeyi wese akimara kumenya ko afite inda ni ugukurikiza gahunda za muganga no kujya kwipimisha nk'uko muganga abimusaba inshuro zose muganga amusaba hanyuma akanazajya kubyarira kwa muganga ikindi ni ukwirinda impanuka zikomeretsa umutwe zishobora gutera indwara y'igicuri umurwayi w'igicuri ni umurwayi nk'abandi aravugwa agakira iyo yivuje neza yivuje hakiri kare nanone gukira nabyo ntabwo ari umuntu kwiyumva akumva ko yakize agahagarika imiti icyemezo cyo guhagarika imiti ugihabwa na muganga iyo wagize icyo kibazo urabyumvise rero bigiye bitandukanye ku burwayi bw'igicuri wabyumvise twaganiye n'abarwayi igicuri twaganiye n'abagikize twaganiye na muganga wumvise bya bibazo wibazaga kugira ngo kuko rwa rujijo ruveho wabyumvise ko ari uburwayi bushobora kuvurwa bugakira wabyumvise ko ari uburwayi butandura bivuze ko rero ubonye umuntu rwose ugize ibibazo by'igicuri udakwiye kwirukanka ngo umuhunga ahubwo ukwiye kumuba hafi kuko birumvikana nawe ni umuntu nk'abandi ni uburwayi bumugezeho kandi bushobora kukugeraho kandi wanabyumvise ko hari n'abantu buriya baba barwaye igicuri batabizi urumva niba abantu 100 bagiye kwivuza uburwayi bwo mu mutwe 58 basanga barwaye igicuri ni ukuvuga ko hari abantu murwaye igicuri mutabizi niyo mpamvu rero ugize tumwe mu tumenyetso ubona wanabyumvise ko igicuri ntabwo bivuze kuzahita ugwa kuzahita uzana urufuzi kuzahita ukora bya bindi kuko hari n'ubwoko bw'igicuri nyine bufata urugingo runaka ukaba wabona nk'imikorere y'urutoki utabishaka urutoki rukaba wabutuje urutoki rukaba rwakwigira nka gutya atari wowe ubishatse utabitekereza ukaba wamara nk'amasegonda 14 utaza aho uri utari kuvuga usa nk'uri ahantu kure ibyo byose n'ibimenyetso bishobora kukwereka ko ufite n'uburwayi bw'igicuri urumva rero za nama n'ubundi nkomeza kugenda mbagira nanone kugira ngo uvurwe ukiri n'uko wivuza hakiri kare ubonye ibyo bimenyetso rero gana kwa muganga bagusuzume bamenye uhagaze reka ngushime rero twabanye mu kiganiro Doctors Room cyacu cyo kuri uyu munsi ariko mbere yuko ngenda mbanza kukwibutsa ko kwirinda biruta kwivuza ibi mbigarukaho cyane nka kuvuga nti kwirinda biruta kwivuza kuko buriya ikiza nyine no kwirinda kuko kwivuza biravuna uko byageza kose wakira ariko uranabizi ko hari n'indwara ziba zitanakira ikiza rero no kwirinda kuruta kwivuza reka ngushimire twabanye muri kino kiganiro
Shimira Pierre Celestin yirora wamfashije ku buhanga bw'ibyuma watatu twari kumwe kuri kamera ikigano Doctors Room cyo nakagaruka ni buri ku cyumweru ku isaha ya saa ine za mu gitondo ndetse no ku isaha ya saa mbiri n'igice za nimugoroba ku wa mbere ugakurikira icyo kiganiro cyagucitse urubuga rwanjye rwa YouTube n'ubundi ni Doctors Room urajyaho urasangaho n'ibindi biganiro twakoze bitandukanye bishobora kugufasha kugira ubuzima bwiza roho nzima itura mu mubiri muzima kandi kwirinda biruta kwivuza reka nkubwiye nti Imana ikurinde nge narino sahaba umugisha nkaba inshuti y'abaganga mu buzima bw'umuntu abamo byinshi by'amayobera mu buzima bw'umuntu abamo byinshi by'amayobera ibyakuyoberaga ntibikiri byinshi kurikira ikiganiro Doctors Room urasobanukirwa byinshi birebana n'ubuzima mu buzima bw'umuntu abamo byinshi by'amayobera